Zamura hejuru ku mazuru. Komeza nawe, zamura hejuru. Ushobora kutambaye agapfukamunwa. Zamura hejuru. We, simama hapo. Nayo hereje. Ko murimo mugenda n'agapfukamunwa mwambaye, amakuru yanyu. Mubaze, mubaze, mubaze. Ese agapfukamunwa koze ko Prudence arizo batwara mu mufuka, agapfukamunwa mwagahinduye condom? Muyoba amategeko ya leta ariko. Itegeko ya leta ariko ni ukugendana agapfukamunwa, dore ngaka turakambaye. Mwigize ibi aho hantu naho abandi bambara. Ariko muyobozi, icyangombwa si agapfukamunwa. Mbese Uretse agapfukamunwa. Abandi bakambara he? Dore turakambaye, ariko buriya muba muri kutugora. Ariko se zamura neza upfuke hose. Amategeko ya leta ariho sida wahuma. Nshatse kuvuga, ndavuze ngo guma mu rugo, ibyo wari ubizi neza, eh? Muyobozi, ariko namwe niba umuntu ari mu giturage kugenda agafashe ntacyo Igiturage se bitwaye. nta maradiyo mujya? Ariko muyobozi, komeza. Ariko se ubundi so uraburetse uri umukobwa muri kumwe ufite imyaka ingahe? 12. Wowe ufite imyaka ingahe? 25. Ngo 20? N'itanu. Ese Ese hari ikidasanzwe kuba mfite imyaka 25? Hari ikidasanzwe? Ariko kuki abasore b'iki gihe musigaye mwarigize abantu b'ibigaga? Ubu urareba, urabona ndamutse nzamuye umugero nagukubita nkawutimbagura kugira ngo bakanyiceka, nahita mpamagara RIB igahita iza ikagutwara. Ibyo wari ubyumva neza? Itegeko rya mbere, wakuye umwana w'imyaka cumi n'ingahe mu rugo. Itegeko rya kabiri, wagiye nta gapfukamunwa wambaye. Ariko se ubundi bwo mupfana? Umuyobozi, uyu ni chéri wanjye kandi Ngo kuki? tubyumva kimwe. Ngo nguki? Ni chéri wanjye nawe, se hari ikidasanzwe? Wari ubizi? Wari wari wabona umwana ari kumwe n'undi? Wari ubizi neza? Uyu ni chéri wawe? Ni chéri wanjye ariko. Yarabwiye itegeko rya mbere, wakuye umwana w'abandi mu rugo. Itegeko riri sitawahuma, uzi icyongereza? Ndavuze ngo guma mu rugo, gahunda ni guma mu rugo. Wari ubizi neza? None wafashe umwana w'imyaka 11, uyu ugiye kuza agatuza, urimo urawufata, urimo uragenda nta rusoni.